Ja hello ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwe mudahwema kunkurikira kuri YouTube channel zanjye zose ariyo Tech Trust Limited na Weya TV Show. So aka kanya nababwiye ko turaza gukora live, ndaje ngiye kubereka bimwe mu bikoresho nawe wibereye muri ghetto yawe y'icyumba kimwe ushobora gukoresha gukora live streaming nkuko muri bwaze kubibona kuri live ndi bwaze kuba. So ibikoresho ukenera ni ibikoresho bike cyane byoroheje. Cyambere no kuba ufite internet yawe igenda neza kandi yihuta, icyo ni cyambere ugomba kuba ufite. Ikindi cya kabiri ugomba kuba ufite byibuze computer, kuba ufite computer yawe, ibyo ni ikintu cyambere gihagije. Kuba ufite umugozi wo bita HDMI ushobora kuvana amashusho ahantu muri telefone yawe cyangwa muri kamera ukawujyana muri computer, ngira ngo urawubona. So ikindi kintu ugomba kuba ufite byibuze itara, niba uri gukorera ahantu mu nzu ugomba kuba byibuze ufite itara rishobora kugufasha kuba waza gukorera ahantu hakeye. So ikindi gikoresho ukenera, ugomba gukenera microphone. So kuko ubu uri buvuge, hari microphone nk'iyi yoroheje ushobora kugura, tuba ari utu microphone tubiri ucomeka kuri kamera cyangwa kuri telefone, ukabasha kugira gute, ukabasha gukora ibintu bisoundinga neza fresh. So reka ngerageze kugafunguraho gato kugira ngo tubanze kureba se izi mikrofone zimeze gute. So izi mikrofone ni mikrofone ziba ari ebyiri, ziri safi, ziri bluetooth. Nkuko zibona ni utu mikrofone tubiri ushaka kukambara ukagashyira ku ishati ahantu ukabasha kugakoresha. So ushaka gukoresha n'indi mikrofone imeze nk'iyi ngiyi. Ku muntu ufite ubushobozi ushaka kugura zino ni mikrofone ebyiri, nazo kano kantu karisiva ugashyira muri kamera cyangwa ahandi hantu kakabasha gukurura amajwi. Ushobora gukoresha n'indi mikrofone nk'iyi ngiyi. Ino ekuteri ibicamitseho n'akantu k'akamicrophone ku ruhande, urayambara ukabasha kuyikoresha. So ya mashusho yawe uyafatisha kamera, ushobora gukoresha kamera bitewe n'ubwoko ushaka, ukabasha kugira gute gufata amajwi ushaka. So ikindi kintu ukenera, nimba ufite kamera nyinshi ushobora gukenera kano kantu, aka kantu cyangwa se sound card ntago ndayizana ngo nanyishyireho turebe. Ugakenera umugozi uvana amashusho muri kamera uyajyana nkuko dukoresha HDMI. So ikindi nkuko twabonye ko ukenera itara, ushobora gukenera n'indi tara nabwo ukaba wabasha kurikoresha kuko itara rimwe ntabwo ryagukorera. Ushobora gukoresha na speaker ukaba wabasha kumva ibyo uri kuvuga muri studio yawe, ibyo byose bikagenda. So kamera rero igomba kuba iri fix kuri trachea, kuri stand, ukayifigisa neza ikaba ihagaze mu cyiciro kimwe. Udafite ubushobozi bw'itara wakoresha na kano gatara. Kagatara nako karakora neza, nako wabasha kugakoresha, ukabasha gukoresha ahantu hakaza hakeye. So ibintu bya biri koresha gukoresha umugozi nk'uyu nguyu. Uyu mugozi ni umugozi nawe ushaka kuvana amashusho. Urabona ko ufite female muri kamera, ukagira n'indi female yinjira muri sound card cyangwa mixer cyangwa se no muri computer. So kuba ufite bino bikoresho byonyine gusa birahagije ko live streaming yawe iraza kugenda neza. So reka duconnecte kimwe ku kindi, turaza guta tura video biconnecte none kuri live streaming turebe ukuntu bimeze. So ukeneye live streaming n'ahantu hanze atari mu nzu, dufite ibikoresho byinshi bitandukanye twakoresha no hanze, mu bukwe, mu rusengero, ahantu hatandukanye tugakora live streaming nziza kandi imeze neza. So reka tugende, kora like, kora comment nimba video yanjye uyibonye. Mu gihe tutarazana indi video ya kabiri n'izindi zikurikiye, kora like, share, comment.